ni ikinamico igamije gusobanurira abanyarwanda ibijyanye n'uko ubutabera bukora ndetse bakanabasha gusobanurirwamo amategeko n'uburenganzira bwabo ku butabera n'uburyo bwo kubuharanira. None se utangajwe n'iki vesti no kubona kusigaye imbwa na Marigari? Aha, sha nanjye narumiwe n'ukuri. Iyi nda yabaye nini cyane rwose. Uzi ko ushobora kuba utwite impanga? Reka kiraho. Ariko noneho umenya buri buke wabyaye ma? Oya. Sejo bundi. Ariko nyine ndi hafi. Yewe mbonye impamvu wabuze ntukiva mu rukurana niwe rusengere cyane n'ukuri. Ndananiwe sha. Ariko rero nawe ntundutambuze kundeba. Marigari. Umfite agahinda ku buryo numva umutima wanjye wenda guturika. Ikiramarira nyirimo. Ihangane sha vesi. Ariko si koko noneho nta ngorane yakoze iki. Nta ngorane kuba nta faranga ryera cyangwa ryirabura ryinjira mu rugo. Ibyo nakaba ari inshoreke gusa. Ariko se koko ko nzi ko ibyo byose wabyihanganiraga noneho yakoze iki. Uzi ko ubuyishe ya ngurube yanjye sha maze akayigurisha. Yewe bikiramarira nyirimo. Ya ngurube nta ngorane yayishe. Yayigurishije Marigari. Nari nanze ko agira hayijyana arangije ayitema ngo arebe ko norora intumbi. Tekereza nuko uzi ko niziritse kugira ngo ngure itungo rye ririmo ifumbire nk'abandi, kandi yayigurishije ibihumbi 80 maze anjugunyira 5. Asikikari we ubwo se kuko wabyemeye vesti? Ntako ntamugize Marigari, nayirwanyeho ndaneshwa. Ariko noneho ndananiwe rwose gukorera urugo njyenyine gisari mu kabari no mu bagore rwose birananiye pe. Ndakumva pe, kandi ibibazo ufite ndabyumva. Uzi kuvunika urugo wenyine? Ngira ngo ndavuze akanyurira ko nta sezerano dufitanye, ko agiye kunyirukana akazana undi mugore mwiza umwubaha. Nagende se nyine. Undi mugore se wakwihanganira umugabo udatanga iposho mu rugo rwe akanarusahura wamukura hehe? Ubu nahisemo guceceka Marigari, ariko nyine nshiro nawe urabyumva. Hanyuma amaherezo bikazagenda bite? Agakora ibyo ashaka nyine, aho kugira ngo azansohore mu rugo. Agusohora z'ubwo kubera kuko tutasezeranye nyine yanyirukana nk'uko abivuga. Tekereza rero imyaka yose maranye na ntangorane nkoboka ngo ndakobokera urugo, ubu koko najya gutangirira kuri zero nkabivamo koko Marigari? Nkamubwira umugabo wawe aragusuzugura bikabije vesti. Njye nani yasi ntiyanyitwara uko nguko ngo rireme. Wese nanjye duhurihe Marigari? Wowe ko wasezeranye atagute hanze ngo aza n'undi, nubwo yabitekereza ntiyarihingutse. Ariko nge nta tegeko rindengera. Oya vesti, ukwiye kugana ubuyobozi cyangwa abunzi ukababwira ibibazo byawe bakagufasha. Urumva najya kurega umugabo wanjye simbe nishyize hanze cyangwa niteranyije n'umuryango we Marigari? Urumva ibyo bintu koko nabikora? We si yaguhohotera ko ataba yishyize hanze? Aha, abandi nga nyine barambwira ngo niko zubaka mama we. Hari kera cyangwa ni nkomeza kwihangana wenda zahinduka. Kandi Marigari uramenye rwose ntugire ubwira ibyanjye rwose. Ndakubajije ngo ibyo wadukanye ni ibiki? Nakoze iki se koro? Mwana wanjye se guheranwa n'agahinda cy'uko ntacyo biri buze gukemura. Nibyo se wanyu na Niyasi yakwimye amafaranga yo kugura foruforume? Ariko rero tonto ntabwo ari foruforume, ni uniforume. Niba ari foruforume ntumbaze, ariko ntibivuze ko ubuzima bwawe burangiye. Niwihebe urumva hari undi muntu urabuhimye koko? Ntawe. Ariko ubuzima ni ubujya bugusharira ujye undeba. Umva nawe ra, ni inkuru y'abasore imara iki koko tonto? Ubu si yo niheba ngahera mu buriri nk'uko kwawe sinakira ibyambayeho, mba ntarapfuye kera mbaba. Kuva nakura ngasanga naravukanye ubumuga, iyo ntabirenze amaso simba nkiriho. Nibyo koko tonto koro, birumvikana rwose. Wowe urankunda ndabizi neza tonto koro, ariko hari icyo ntumva. Iki se kandi? Wana na Niyasi ko muri abavandimwe ba papa. Ni gute na Niyasi amfata nk'umunyamahanga mu muryango? Niko ameze nyine. None se natadufasha twembi? Nge ndi imfubyi, wowe ukaba ufite ubumuga, yumva tuzafashwa nande wundi koko? Birababaje nyine kuba wari ukwiye kutwita hari udutererana. Ariko ihangane mbaba. Va no mu buriri rwose. Sibyo? Jya ukuze hanze. Erega koro. Icyamejeje mu buriri si uko na Niyasi yanze kumufasha. Niki? Ndabihera. Ibiki ariko? Nyine.
Erega ni bibazo nyine. Mwese urarwaye? Oya, nago rwaye. Mwese niki? Ariko nyine sinshobora kujya hanze. Wavunitse se? Oya. Erega ni bibazo by'abako nako by'abakobwa tontokuro. Mwese nibyo? Ubuse nabyuka bikagenda bite ko ntafite icyo nkoresha ngo ntiyanduza koko. Bivuga byinshi nakumvise. Ariko ibibazo biragoye koko. Ubuse noneho ndakora iki? Ariko si imyenda uzinga ubundi. Aha. Erega ubungubu ndimo nditegura kuko igihe icyo ari cyo cyose nabyara Ananiya. Ndanga gutungurwa rero. Ntuzi imigendo maranye iminsi? Ye, ndagiye rero ariko uteke kare. Kuko ningaruka hari aho tugomba kujyana. Hese kandi. Ese ntuzi ko ugomba kujya kunsinyira ngafata aya mafaranga? Ngo ugafata amafaranga? Ubwo nzajya murasubira mu magambo amwe. Aho nakubwire se ko nshaka kuvura akabari kanjye ntabwo ubyumva. None se Ananiya? Ndakumva. Njye nkubwira ko amafaranga agomba gukora ibyo twumvikanye nako twayapangiye. He? Ubwo nk'ubwo wabanaga nyina? Cyangwa urashaka ko ntangira gukoresha imbaraga nk'abandi bagabo? Ariko muranyumvira? Ndavuga ugaseka. Ubwo suraseka iki? Ariko barange we. Ananiya, reka nkubwire rwose. Ibyo gukoresha imbaraga muri urugo rwanjye nawe rwose niba wanabitekerezaga ubyibagirwa. Kuko rwose ntibishobora gukundana mba. Kubera iki? Urumva? Ariko nkubaze. Ubona urushyike abandi bagore? Kuko nzi uwo ndiwe hano. Njye ntabwo nzi uwo ndiwe. Aha, tugomba kujya inama ku byo tugiye gukora byose tukabyumvikanaho. Ibyo ndabyumva. He, kuko njye nawe dufite uburenganzira bungana aha ngaha muri uru rugo. Ye, ngombwa iki? Hey, umugabo aha ngaha muri uru rugo nanjye nkaba umugore. Ibyo nibyo. Bityo rero, niba watekerezaga ko ushobora gukora ibyo twumvikanye, urumva ngo ni uko uri umugabo. Ibyo ngibyo byo byibagirwe, tugomba kubahana. Simbyumva ariko. Niko tutabona ko business ariyo ihutirwa ubu ngubu kurusha ibindi byose uri gutekereza. Ariko se undi niba ushaka amafaranga ya business zawe, wagujije inshuti zawe ukampa amahoro. Ayi we, mana we. Marigari, ubaye iki? Bikira Mariya nyirimpuhwe we. Iki Marigari? Ndeka mwasakurishije cyane we. Kuki? Ariko rero niwe wisakurishije rwose. Uyu nyumva ubundi ubu ngubu biba bigombye kumera gutya. Ndakira aho ngaho wigarura ibyo tutumvikanye Ananiya. Uko usakurisha rwose niko ndushaho kumererwa nabi. Ayi we, ibi ni ibiki we? Ubwo ninjye useka koko koro? Ntubona se ko noneho ufite akanyamuneza? Nibyo koko mfite akanyamuneza. Ariko ntibimbuza kwibaza iyo ntakugira uko mba meze tonto koro. Ubu noneho nagenda. Ariko ubundi no gukura ibijumba sinari kubibasha pe. Ntiwowe ndeba nta wundi. Mfite ubushobozi ntacyo wajya umburana. Nanga kubona wihebye cyangwa urira birambabaza pe. Njye mbabazwa cyane kukugora bitari bikwiye kuri ubu. Sinari nkwiye kugira icyo mbura ababyeyi banjye basize imitungo data wacu Ananiyasi yigaruriye. Nanjye iyo mbasha kugenda nk'abandi ntiyari kuba kwicira kurwara nk'inda mpari mbaba. Ririya shyamba rya so yigaruriye. Narijyamo ngatema ibiti byeze byavamo ibyo ukeneye byose. Ariko kuko mfite ubumuga sinabasha guhangana nawe. Sinakurenganya ndabizi ko ntacyo nakubura nakora. Ananiyasi tumwihorere. Azicuza ibyo adukorera ngenda byizeye. Maze rero dukeneye amafaranga. Ndabizi. Zavuka twataze zari zahiye nubwo nabonye zahiye insigane. Ni ugutoranyamo izihiye neza ukajya kuzicuruza izindi zikazacuruzwa ejo. Nkundiye. Eee. Njye kuzicuruza he koro? Ku gasantere nyine niho izi ushobora kubona abakiriya. Zishyire mu ibase ugende hakiri kare ugerageze turebe ko iki cyumweru cyashira utiga. Nibura mu kindi ukabona ibyo ukeneye ugasubira mu ishuri. Sibyo? Tonto koro. Ubu sinashaka ikindi nkora koko. Ikiheze. Wenda nkareba ko hari umuntu wampikira ko nkamuhingira. Ariko sinjye gucuruza avoka ku gasantere koko. Se kujya guhingira urubanda urumva ari byo byoroshye kurenza gucuruza avoka twejeje ku giti cyacu mbaba. Ubu se nitutazicuruza ko zizabura zigapfusa. Erega hari ku gasantere wowe ntuhaze. Simpaze se ndahaye wowe sinavukiye ino. Mbaba. Karame. Yego ubu simbasha kugenda ariko kera najyaga wese kiriho yajyaga njyana ku igare tukahatembera. Ndanga cyane. Ariko se kubera icyo uhanga. Nyine hari abantu babona umuntu aje gucuruza avoka bakagira ngo nta bwenge agira. Wiki? Bagira ngo nta bwenge ugira guteze.
Aha, n'abasore n'abagabo batagira ikinyabupfura rega. Barancukuza yewe bakambwira ibigambo bitanije. Ye? Ariko abantu b'ubu babaye bate? Bababona umuntu afite ibibazo bakashaka kumufatanya nabyo. Urakoze kubimbwira mbaba. Uzi ko nta kindi kiba kikujyanye ari ugucuruza avoka. Sibyo? Yego. Uriyizi mbaba, ugomba kumenya uko witwara kuri izo nshakarafu zitagira uburere. Sibyo mwana wanjye? Ndakumva kandi nzi ubwenge burenze uko bitekereza kuro. Ese ubundi two duhungu tugucokoza n'utwo kwandi ngo ningira ko mbona kanyuze hano nzakiyama. Umwe, babiri, batatu. Ndakubaza ngo ndakubwiye kuza kubara abakiriya banjye. Njyewe nta ngorane regisi, ndavuze ngo mwese babahesha. Babahe, buri muntu icyo kunywa, buri muntu. Impossible. Uje gusangira abari mu kabari bose? Bageza mbasi bazakora ibyo nkubwiye. Ariko se, regisi. Ndakumva. Tuvuga ibintu dusubira ibindi. Faranga wari kubihera. Wari kubihera rwose. Erega ubundi njyewe mbafite amafaranga nuko ntirata nk'aba bantu. Babiratana ubujiji bw'ubwa gusa. Ubu rero nyine Alexi. Ndakumva. Aka kabari kanjye ndashaka kwavugurura rwose. Nkagahindura bare nsa y'icyitegererezo muri katabera. Ariko nyine amafaranga nyine ntayabuze. Oya nibyo rwose ugomba kukavugurura. Dore nk'ubu narinze nshaka kwinywera akabyeri gakonje ariko rikata. Sui, uzi iki se? Ubundi bwo sinagomba kuyabura. Ariko umugore yambereye ibamba. Umugore ate. Ngo ate. Ntabwo ubizi. Umugore yanze kunjira n'icyungurisha rwose mu byo dutunze ngo muri amafaranga. Yarabyanze pe. Umugore? Umugore nyine. Ariko dusigaye dufite abagabo b'imbwa gusa koko. Ariko se kandi ntuntuke nawe. Umugore agutegeka ate mu buhe buryo njye ko ntabyuka. Oya naramwihoreye sinshaka amahane. Ahubwo se Alexi. Ah papa. Mbona ifaranga urifite ubwo ntiwanguriza rwose. Ntabwo ntazakungukira menshi kuko nivugurura rwose. Ubwo nkuguriza ujye mu mitekato. Ariko wa mugabo uratwumviriza. Wageze ubwiyo ko ubwino butare. Niko zananiya. Uwo mugabo ari gusukira ataho kuguza amafaranga. Ubwo zaba yakuye koko. Ariko se ubwo wowe ugiye kuguza umuntu amafaranga ubanza kumenya aho yayakuye. Niko no. Ubyo uvuga wowe urabizi koko. Yee. Nawe yaje kunywera yiratana ku bantu. Nuko yagurije inguro y'umugore we. Ndakwiyamye shanto, ndakwiyamye. Ko umva se umugore ari uwanjye bikureba hiriko se ubundi ndagushakaho iki? Umva aratana niyo. Ndakumva rwose. Wowe niwe amufite amafaranga kandi ukaba ushaka kuvugurura akabari kawe. Umugore ntagukome mu nkokora. Umugabo agomba gukora icyo ashatse mu rugo rwe. Imitungo ko ari yawe se niyo umugore. Nta burenganzira afite bwo kukubuza gukora icyo ushaka. Fata icyemezo nk'umuntu w'umugabo. Ariko urumva ibyo urimo Alexi. Urashaka gusenyera mugenzi wawe mwigisha imico mibi ntaso. Imico mibi se mwigishije ni iyi. Nawe. Kratananiya, ntagushuke. Umugore n'umugabo bafite uburenganzira bungana ku mitungo y'urugo rwabo. Ubwo burenganzira bungana buhabwa n'amategeko. Urumva? Ariko dupfa iki kumpinga cyangwa? Umva, ntunsuzugura ngo nuko nta mugore mfite aregese. Ingaramakira. Njyewe narize. Amategeko mbonezamubano ndayazi. Aho umugore n'umugabo uburenganzira bungana ku mutungo w'urugo rwabo. Urumva? Kratananiya, arakubeshye. Uyu mugabo wubashe urugo rwe ku mutwe kubera kutubaho umugore we. Ntumwumve pe. Arimo arakujijisha, arimo arakosha. Ariko rero umukije make rwose. Uvuze ngo ukisha. Ndavanga mu narwa. Uvuze ngo ukibanya na imbwa. Cyangwa ariko turabona nsha. Nyamuneka rwose. Uri umugabo wakabwa wa wananiwe no kurongora none ugushaka kuvuguruza ibyo mvuze. Dore ko kameze. Izinjije. Ayiwe. Ko wicaye atabona kuro. Nonese nari kubigenza nte wa mwana we. Ibaba we, mbabarire kuro. Nibagiye gusiga amanuye kibiritona nakimanitse. Ndabizi ntiwabikora ku bushake. Mwese wowe wabaye amahoro ko watinze. Uzi ko nari ntangiye kugira ubwoba nibaza icyakubayeho. Erega kuro, gucuruza avoka rero ku gasante ntiba byoroshye. Gute? Nakomeje gutegereza abakiriya nyine, ariko baza nabi. Nyinshi ndanazigaruye ahubwo. Ubundi baje rwose uko nzabona amafaranga nkeneye ngo mbone ibikoresho nsubire ku ishuri, bikancanga. Nugukomeza ukagerageza mbaba. Nkunda no ku munsi w'isoko nabwo ukazijyana mu isoko tukareba ko hari icyo byatanga. Kujya gucuruza abandi bana basubira ku ishuri byambangamiye. Ariko hari icyambabaje cyane kuri ubu. Njye kize. Uzi kubona abana bakorana n'iyasi banyu babo bakanseka. Bakanjyanira inzara banyereka n'abatari bambonye ngo kagoda se kavuye mu ishuri dore kare gucuruza avoka. Niko babigenjeje se koko? Mondi. Ubundi gutya ababyeyi banjye bapfuye koko koro. Ni igihe cyabo cyari kigeze mbaba. Ubu iyo babaho nanjye mba niga nk'abandi bana. Mba mbona ibyo nkeneye byose ngo nige neza.
Natalia, mama, mama, Natalia, ingena ngwana rekisigemereza mu mukira bakenaga wewe kamuvunyirise. Hagira nduvuga se. Ngewe ntangora ndisengera. Indi mbindi utanivuga. Ne bufasha kagwa kawe somujiri nyota nusakurare. Urabibona ko nahembutse. Ndabibona rwose wahembutse pe. None se kuki utibwiriza. Ibiryo bihari rwose nta kibazo. Nuko menyereye kwibuje nyine wagasomye utarye. Yego ra. Ubundi z'ibyo bijumba byawe hari ibyo ngusabye. Na mugabo ry'ibijumba yagasomye. Aha, none se ko ari byo byari bihari wo karama we, wakira ngo guhike. Ndashinje ariko sinchonje ibijumba ndashaka ibyanjye. Kubyawe? Cyanje nyine. Nuri umugore wanjye se, wanjije. Aha. Itegura ahubwo ntutume ndakara. Niba ari ibyo Alexis, oya, oya rwose. Nonza kuriza ahubwo umva. Mbareka rindwi witeguye vuba. Witeguye ndeka rwose rimwe ndeka rwose mbabarira ndeka kumvuna na gahunda ufite ntumva ibyo mvuga ngiye rwose nta gahunda ndavuba gira vuba moteri yanjye yatse niba ari ibyo ahubwo reka ngusige muri iki cyumba rwose ngende musige mu cyumba ndeka ngusige amba niba ushaka kugenda banzu nyemurira ikibazo ubundi ugende oya rwose mbabarira urashaka kumwikira moteri oya rwose sinshobora sinshobora simeze neza Vestina kandi ibyo maze iminsi nkore urabizi Vestina niriwe mu kazi nabana ndananiwe pe mbabarira rwose muri make ushaka kumutsasi mva ndanani ndabara karindwa ahubwo witeguye rimwe ariko mana kabiri uko kwimuga baranshaka wikiko gatatu rwose ntangorane menye ko nange ndu umuntu ugomba gukora ibyo ntari uko ntekanye rwose mbabarira rwose nabicaka guri ndose mva urashaka ko dukoresha ingufu vesti ariko uyu mugabo yande kuri urashaka ko nkoresha ingufu mereza uranshaka wiki mva na nakuzanye kugira ngo mare kimuri urugo ntabwo uri ntebe yo kwicaraho nuri nisuka yo guhingisha Iko Marigari, ubwo ushaka kuntera cyangwa ni we ndanumva byanze we. Wakwihanganye bagacuka. Oya byuka yewe byuka ariko. Ibi bisabye isukiranya gutyo bwo kuroma na byangeze mu gitondo yewe na pfema nanjye. Shaka ibyangombwa tugende. Yababa we na pfema. Ibadatawe umugongo yewe. Aho ananiyasi we ngira mvuba ndapfuye. Ananjye we. Ndabigenza niko. Uragira ngo mbyarira ngako ko mu rugo. Yewe. Nanabibuze rero. Ndangira aho wabishyize Marigari. Ubundi zose wowe watinze. Kandi ndabyarira ngako. Nge ndagiye singiye kubyarira hano rwose urasanga kwa muganga. Ngo kuki Marigari? Impossible. Gusuransi ka urija nase. Nyamuneka ihangane. Ngiye baba manaje we. Siko ko naze na uwo wabishyize mu